gitondo cyo kuri uyu wa gatanu nibwo inkongi y'umuriro yibasiye urugo rw'umuturage witwa Karisa Claudie usanzwe ari umwarimu wigisha mu Ruhango mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda ariko akaba yarari mu rugo yarimo akosorera ibizamini. Intandaro y'iyi nkongi yahitanye ubuzima bw'abantu babiri ni ukuvuga nyiri uru rugo uyu Karisa ndetse n'umwana we bivuga ko ari mu kigero cy'imyaka 14 byatewe nuko ngo abana bafashe ikibiriti ubundi barasa umwambi bakongeza kuri matera ibi byaje gutuma inzu yose ikongoka. Gusa aya makuru yabaye nk'impamo twayamenye nyuma kuko abaturage mbere bo tuganira iyi nkongi ikimara kuba bo bamwe bavugaga ko byatewe n'insinga z'amashanyarazi abandi bakavuga ko byatewe na gaze abandi bakavuga ko ari imatera biteye nk'uko tuganira babidusobanuriraga muri ubu buryo. Twabonye umuriro zamutse tuza gutabara bisanzwe. Umwotsi zamutse tuza gutabara bisanzwe. Tuhageze dusanga umuriro urimo urakantu hose kumara kwaka. Twasanzemo iki cyumba kirimo abantu bahiye, harimo umuriro mwinshi cyane ariko twari tuzi ko harimo abantu. Tubanza tuzimya ku byumba byegereye amadirishya byose hano ngaha. Ubwo tugeze hano ngaha kizimyamwotije dusanga harimo abantu bahiriyemo. Ubwo turakomeje turazimya twadutegereje polisi ze. Ngo ni umwana yari arimo acana gaze arangije urutoki ruracyahita akubita gutya biragenda bifata kuri matera bifatana bihita bizamuka hejuru njye niko mbyumvishe nibwo nyagera kuko ntuyemo hano hepfo. Ni umwana wari urimo gucana gaze bitewe na gaze. Inkongi ukuntu twabyumvishe ngo mama we yari asize yatetse ibishyimbo hanze agiye ku isoko siga umutware waryamye n'undi mwana mutoya ubwo undi yarari kureba filime ari kuri matera ngo arasa umwambi matera ihita ifatwa inzita ishya gutyo. Nuko twabyumvishe inkongi ku kintu cyakiteye nuko bise bikora siriko n'amasinga niyo mpamvu ntabwo ari gaze. Uriya mwana yavuze ko yari ari kumwe na murumuna we noneho bacana umwambi kuri matera iraka matera yatse we ahita agira ubwo baravuga ati papa arankubita ahita asohoka yirukanka. Isirara yari ari muri salo ngo hari ibintu yakosoraga ntiyamenye ibyabaye we yashidutse umuriro inzu yatse n'umwotsi waje ntiyamenye ibyo ari byo. Ashobora kuba yari umwarimu kuko umwana yambwiye ko yari arimo akosora ibizamini. Amakuru y'impamo nayo twahawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kinyange muri uyu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge madame Musanabera Elise wadutangarije uko bamenye iyi nkongi y'umuriro ndetse n'uburyo batabaje cyangwa se bahuruje n'icyayiteye n'abahaguye. Ku isaha ya saa yine ishyira saa yine n'igice nibwo twabonye umwotsi ucumba tuza gutabara kuko abaturage bahamagaraga bavuga bati hari ahantu umwotsi urimo gucumba bigaragara ko ari nk'inzu ihiye. Tuhageze dusanga koko ni inzu ihiye tugerageza kuzimya biranga tunahamagara kizimyamwoto ariko abaturage bagerageje gusa ku bw'amahirwe make hari harimo abantu babiri umubyeyi wo muri urwo rugo w'umupapa n'umwana we mutoya bahiriyemo bitabye Imana. Umwana wabashije kurokokamo wasohotse twavuganye atubwira ko yari arimo akina na murumuna we hanyuma barasa ikibiriti batwika matora. Uwo nguwo abonye matora ihiye aravuga ati papa arankubita ahita asohoka yirukanka asa nk'uhunze atinya ko se yaza kumukubita ari nacyo cyatumye arokoka. Ise nawe yari yicaye muri salo arimo akosora ibizamini kuko n'umwarimu ntiyamenye ibyabereye aho inyuma mu cyumba. Ubutumwa bwo duha abaturage ni ukwigisha abana bakababwira iby'inkongi y'umuriro bakabigisha ko bakabereka ibikinishwa n'ibidakinishwa. Tunihanganisha uyu muryango ubuza abantu harimo umumama wo muri uru rugo gusa we ntimuhamusanze kuko yahungabanye twese tumujyana kwa muganga ku bitaro byo kumuhima. Nk'uko uyu muyobozi w'akagari yabivuze umugore muri uru rugo ni ukuvuga umugore nyakwigendera we yahise yahura n'ikibazo cy'ihungabana ubundi bahita bamujyana ku bitaro bya Muhima. Uru rugo rwarimo abantu bane harokotsemo akana kamwe n'uyu nyina ubundi uyu mwana ndetse na sebo bahita bitaba Imana. Inzego zitandukanye zari zahuruye ari iz'umutekano ndetse n'iz'ubuyobozi bose baje kureba uburyo bazimye inkongi ndetse n'ubutabazi bw'ibanze bakora ariko bibi by'ubusa.
ubuyobozi bw'ibanze bwakomeje busaba abaturage by'umwihariko bakuru kugira inama abana kubabwira ko ari bigomba gukinishwa ndetse n'ibidakinishwa ko nk'inkongi y'umuriro nta kuyikinisha uretse gutwara ubuzima bw'abantu inzu n'ibindi bitandukanye bihatikirira ku nkongi y'umuriro yabereye ku gitega igahitana abantu babiri nari Celeste na Yurisha Maboko BTN TV. Nari mfite ikibazo cy'ejo cy'amabati nari nakoresheje mu ruganda Nyacyonga, bari baratinze kuyampa bambwira ngo ejo gende ejo uzagaruke ariko hazi itangazamakuru ryarahageze mbabwiye ikibazo cyanjye amabati bahise bayama. Ni nyuma y'inkuru twarayo tubagejejeho umuturage witwa Suko Bwabo Fulgence yari arimo gutabaza ngo bitewe n'akarengane yari arimo gukorerwa n'uruganda rukora amabati ruherereye mu murenge wa Jabana mu gasantere ka Nyacyonga rwitwa Rwanda Special Material, aho uru ruganda ngo yari yarwishyuye amafaranga asaga miliyoni kugira ngo ahabwe amabati guhera ku itariki esheshatu, ngo ariko bakamwizeza ko ayo mabati ashobora kuyahabwa ngo agategereza amaso agahera mu kirere. Ubwo twageraga kuri no ruganda rw'amabati tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi ahari ku isaha y'isaha yine z'amanywa, uyu muturage dusanga ko kari kuri uru ruganda, aho yavugaga ko ibyo arimo gukorerwa n'uru ruganda abifata nk'ubwambuzi ndengakamere ndetse n'ubuhemu. Naguze hano amabati bambwira ko bahita bayampa, none maze iminsi irindwi bambwira ngo imashini yarapfuye ari amabati ntibayampa, ari n'amafaranga ntibayansubiza. Icyifuzo cyanjye ni uko bampa amabati. Uvuganye n'ubuyobozi ku cyifuzo cy'uko bakugusubiza amafaranga, bagusubiza iki? Barambwira ngo saa sita nimugoroba nuko bambwira. Umuyobozi mukuru w'uruganda rwa Rwanda Special Materials, mwaba mwara waramwegereye umubwira uti mutubiza amafaranga nimba amabati yanze, yabwo yagusubije iki? We a niwe umbwira ngo saa sita cyangwa nimugoroba ibibazo birakemuka. Twashatse kumenya impamvu runo ruganda rwamwimye amabati ndetse n'amafaranga yabishyuye yayabasaba nabwo bagaterera gati mu ryinyo. Umuyobozi w'uru ruganda Munyaneza Robert uzwi ku izina rya Rudomoro asaba abakozi be ko bagomba gusohora itangazamakuru mu kigo ndetse bakanamakubita, ngo kubera yuko itangazamakuru atari urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Papi genda gake atazagirana ibibazo, genda gake nese ngende gake uyu siwe mwanga genda gake tuzi turimo kuyifita abategeka rudomo wiye waramuza kabisa nyine ngaho nkubita utazana amenyera nyine ngaho nkubita nyine genda gake none se papi genda gake pa nyine ngaho nkubita nyine ngaho genda gake genda gake pa bitte gake wa wowe genda gake ariko se ibi ni genda gake pa genda gake genda gake genda gake nubiti yatu niki cyenda cyubahaga asori ribo uririmo banze genda oya naraje kandi kodinga gira te kuri uyu wa gatanu tariki 16 z'ukwa karindwi twanyarukiye mu murenge wa Gatsata mu isibo y'ingenzi mu mudugudu wa Nyagasozi mu kagari ka Karuruma, dusanga uyu muturage ngo yaramaze guhabwa amabati, aho twasanze n'inzu yari yaje kugurira amabati yamaze kuyisakara. Aha yashimiye itangazamakuru ku buvugizi bamukoreye ngo bitewe n'agasuzuguro yari yasuzuguwe n'ubuyobozi bw'uru ruganda rwari rwamwimye amabati yishyuye ibyo ari no gutuma inzu yihirimo. Nari mfite ikibazo cy'ejo cy'amabati nari nakoresheje mu ruganda Nyacyonga, bari baratinze kuyampa bambwira ngo ejo gende ejo uzagaruke ariko hazi itangazamakuru ryarahageze mbabwiye ikibazo cyanjye bamaze kugikurikirana bahamagaye nabo mu ruganda amabati bahise bayama. Aba rero nshimira itangazamakuru ko ryamfashije kubona amabati yanjye, iyo ntaza kuyabona urabona ko ari rukarakara inzu iba yasenyutse kubera imvura. Ubona amabati bari bayakwimye kubw'impamvu zo kugusuzugura cyangwa nuko atarahari? Njye mbona impamvu ari agasuzuguro kubera ko amabati yari ahari, itangazamakuru imaze kuhagera mu isaha imwe bahise bayama. Twasaba leta ko yajya ibagenzura cyane kubera ko nubwo mba nagize ako karengane hari n'abandi nabo baba bakagize bakajya babikurikirana.
Usibye kuba ari uyu muturage ugaragaje iki kibazo, abandi bavuga ko badahwema gutaka ngo bitewe n'uko bishyura amabati muri runo ruganda rwa Nyacyonga mu murenge wa Jabana, bakaba hamezire zituzuye ku mabati baba baguze, ngo kandi iki kibazo bakaba barakigaragaje ariko ubuyobozi bukaba budashaka kugira icyo bubikemuraho. Ariyo mpamvu basaba ko inzego zibifite uyu bubasha zakagombye gukorera ubugenzuzi runo ruganda rwiba abaturage nkano. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, ni Ndahiro Valensi Papi.